Nibyiza ncuti bavandimwe. Uyu munsi tubazaniye inkuru nziza itera ibyiringiro. Umuryango UGF bisobanurwa ngo Unity Gospel Family ugizwe n'amakorari ariyo abakurikiye Yesu, babwira Yesu, ababimbuzi ndetse na Right Family. Ku bufatanye n'itorero ry'abadivantisite umunsi wa karindwi rya Kacyiru baduteguriye ivuna rizamara ibyumweru bibiri mu nsanganyamatsiko igira iti Imanda y'Imana iheruka, ubutumwa bw'abamarayika batatu. Tukumva n'undi marayika aguruka mu kirere afitemo. Rizatangira tariki ya 23 z'ukwezi kwa 9 kugeza tariki ya 7 z'ukwezi kwa 10 2023 ku rusengero rwa Kacyiru riyobowe na Pasiteri Mukarasharire. Muri ibyo byumweru bibiri tuzabana n'amakorari mukunda cyane ariyo Abahamya ba Yesu yo kumuhima, Ambassadors of Christ y'i Remera, Intwari za Kristo y'Ikigombe, Kugana Yesu y'i Gahogo, The Guardian y'i Masaka, Umusamariya mwiza y'i Nyamirambo, Abagenzi bo kumuhima, Covadis y'i Muhanga mu itorero rya Gitarama, ndetse n'abahanzi nka Vumiriya hamwe na Fanueli, n'andi makorari yo ku itorero rya Kacyiru no mu mujyi wa Kigali. Gahunda yo gutangira ku isabato ni saa 8, ku wa mbere w'isabato ni saa 9, naho mu mibyizi ni saa 11. Uyu munsi niwumva ijwi ryayo ntiwinangire umutima, nimuze dusangire iyi nkuru nziza. Yesu muri twe, natwe muri we.